Umunsi umwe nabonaga nk'3,000 by'abantu, ariko ubu nsigaye mbona nka 2000, nk'icyatanu mo gutyo. Ngo mwabonye ngo za zindi twakoze ubushize, reka ziriya ntabwo zirenze kurenza izo tugiye kuzana. Tugiye kuzana boro za danger zikubita, zirimo umuziki wa danger. Njye ngiye gukorana n'umuhanzi w'icyamamare witwa Zasha. Kuri cya kintu cyitwa ngo abafana batwemera, basi ko batajya banatwandikira. Muze gukora comment mumbaza, njye nzakora ikiganiro mbasa. Yewe, abafana banjye bari barambuze mana, ubu noneho nabagarukiye, ahubwo akazi ni full tank. Barabure nyine ji. Ndabarabura se bingana iki? Ahubwo abafana banjye ko ntajya nkunda kubabona kuri YouTube, ubundi mwakwamye byagenze utera? Barabuze se? Barakwamye sha. Umunsi umwe nabonaga nk'3,000 by'abantu, ariko ubu nsigaye mbona nk'2000, nk'icyatanu mo gutyo nyine, urumva. Gerageza ahubwo wowe. Nyine urumva baragabanyutse. Wowe se bigenda ute ji? Nanjye ni ibisanzwe. Biba biri nk'ibisanzwe se? Ubwo wakira abamuza zingana iki ku munsi? Wenda nka views baguha ngo ku munsi, abafana bawe views baguha ku munsi ziba zingana iki wenda ubu? Kubera ko mbizi ko wagafashe mwana wanjye, ko nkuzi. Yagafatiye hehe? Ugafatiye hehe? Wewe ubundi nshaka ko tuzakorana umuziki muri iyi minsi. Hari indirimbo ndi gutegura yitwa Jori, indirimbo yitwa Jori ngiye ndi gutegura muri iyi minsi. Nshaka ko tuzakorana nyine, kandi ndabizi zaba irenze nyine, izajya hit bya danger. Yego. Bizaba iri hit bya danger pe. Ariko se buriya tugarutse kuri cya kintu cyitwa ngo abafana batwemera, basi ko batajya banatwandikira ku ma YouTube, ku ma WhatsApp, siko tuba turiyo? Barabikora muri comment, babwira nyine baze kugutangira comment, bakubaza tu baza kukubaza, uzakora ikiganiro uri kubasubiza. Muze gukora comment mumbaza, njye nzakora ikiganiro mbasubiza nimara kubona ko ibyo mwambajije ari ngombwa kubasubiza nyine. Kandi murabona nanjye ndahari wese, noneho ubu ngubu nangiye kuzamuka mbakubita imizigo ya danger, noneho nakwishira ubu ndahari. Noneho njyewe ngo mwabonye ngo za zindi twakoze ubushize, reka ziriya ntabwo zirenze kurenza izo tugiye kuzana. Tugiye kuzana boro za danger zikubita, zirimo umuziki wa danger. N'uyu muhanzi mugiye gukorana se collabo wayigiye? Njye ngiye gukorana n'umuhanzi w'icyamamare witwa Zasha, niwe tugiye gukorana muri iyi minsi. Nagize ngo wagiye hanze. Hanze nshaka kuzajya gukorana na Harmonize ikiririmba, ariko na na Harmonize. Inde? Ariko amatwi yabo hari ntagikoramwa. Ngwinde? Uwo bita Harmonize, uramuzi Harmonize? Harmonize ndamuzi, wo muri Tanzania. Nuwo nguwo kuko akazi tugiye kugakora neza, ubundi kagiye kuba full tank. Na bya bindi bazaga bibaraguzwa ikiti, ahubwo mwana we kudakubita imiziki ya danger. Ubu ndahari, noneho ngiye kubaha imiziki nyamiziki, pana bwa buziki birirwa bababeshya beshya ku ma YouTube ngo ngiki, ngo bashyizeho ngo ubuki, birase n'ibiki. Ndaje nkwereke ubundi.